Hello everyone, welcome to my YouTube channel. My name is Denise Wamahoro, and in today's video we're going to talk about how much money do I get from YouTube. Let me ask you, how much money do you think I get from YouTube? I've been asked this question for many times, so that's why today I want to make it clear, to respond to my followers, to my friends, to let them know how much money I got from YouTube. So let's get into the video. Twatangira. Rero abantu benshi bakunda kumbaza inshuti zanjye, abantu ubona nashyizeho video kuri YouTube, ese n'amafaranga angahe ubona kuri YouTube. Rero ndashaka ngo mbasubize mwese, tunarebere hamwe ese niki YouTube ikurikiza kugira ngo utangire kubona amafaranga, ese umuntu wese afite account yabona amafaranga, ese uko ushyizeho video ubona amafaranga. Ibyo ni ibibazo abantu benshi bakunda kwibaza kandi bakeneye ibisubizo byabyo. Rero nihereyeho. Let me tell you a amount of money I got from YouTube. Okay. Rero YouTube amafaranga impemba sinyabwire. YouTube impemba amafaranga okay, YouTube impemba amafaranga zero. Yeah. So, YouTube impemba amafaranga ze kugeza ubu ngubu ntago njyewe ndatangira kubona amafaranga kuva muri YouTube. Amafaranga mbona ntayo. Abantu mukunda kumbaza ese kufite amavidiyo menshi uhembwa gute, bimeze gute. Kugeza uyu munsi nta mafaranga ndabona yo kuva kuri YouTube. So rero kugira ngo YouTube itangire kuguhemba bisaba iki, bigenda gute? Let's get into that steps and see the conditions to be started getting the money from YouTube and yeah, the conditions. So the first one is you have at least to have 1K. It means 1,000 subscribers. That's the first condition. And the second condition is at least to be having the total hours equals to 4,000. It means kuba video zawe zose umaje gushyiraho byibuze zararebwa amasaha 2,000. Ni ukuvuga ngo izo nizo condition ebyiri YouTube igendera kugira ngo itangire kuguhemba. Condition ya mbere ni uko ufite abantu bagukurikira bahoraho, kuvuga ngo abantu basubscribinze kuri channel yawe bangana n'igihumbi. Icya kabiri, kuba video maje gushyiraho zararebwe n'abantu zikarebwa amasaha menshi ashoboka, ni ukuvuga ngo minimum ni amasaha 2,000. Iyo video zawe zitaragera kuri ayo masaha rwose nta kintu wavugana na YouTube, na nyiri YouTube. So rero izo nizo condition ebyiri kugira rero ngo YouTube iguhereze kuba watangira guhembwa, ni uko ugomba kuba monetized. Kuba monetized ni uko ugomba kuzuza izo condition ebyiri. Izo condition ebyiri zujuje, video yindi ikurikiyeho ushyizeho, ubwo YouTube ari kuba yarakohereje form uzuza ama account n'ibiki, nyuma yaho ushobora kubona amafaranga idolari rimwe, euro. Yeah, things like that. So rero gufunguza YouTube ntago biba bingana, ntago egari kubona, ntago biba bingana nyine, ntago bita bihwana no kubona amafaranga ngo ukwishyizeho video urahita utangira guhembwa, ntago ari byo. Tugomba kubimenya. Ni ukuvuga ngo icyo umuntu aba asabwa cya mbere ni ugukora ibintu ubikunze. Iyo ubikunda
ukabikora udashaka inyungu direct, ukabikora kwanza kugira ngo abantu babikunde babyishimire. Amafaranga azanye. Niba ushyizeho ikintu abantu bakapreciatinga, nayo ni inyungu ikomeye ubona. Niba ushyiraho video abantu bakagira ikintu bayigiraho bikabafasha, nayo ni achievement. So up to now, achievement navuga ngewe ndangije kugeraho, nungutse inshuti zitandukanye, video zanjye hari abantu zifasha, comment ndazibona barimbwira. Amafaranga za nyuma ntago aricyo kihutirwa. Rero ku muntu waba ushaka gutangira YouTube channel, wenda yumva amafaranga ariyo nyine y'ingenzi cyane ariyo yihutirwa, dia uretse gato. Ni urugendo rutoroshye, ni urugendo saba kwihangana, urugendo saba gukora cyane. Amafaranga aza nyuma. So icyo nababwira kugeza ubu ngubu, gusa nanone birashoboka cyane. Twese yabitandukanye n'igihe ushyiraho content ugasanga wenda izo kondisiyo mu cyumweru kimwe birakunze birabaye. Hari abo bifata umwaka, hari bifata imyaka ibiri, hari bifata imyaka itatu. So biterwa nyine, biterwa na content yawe n'uburyo abantu babikunze n'uburyo abantu bireba. Yeah. So rero kuri njyewe reka nigarukeho, up to now in that two conditions, I still have the chapter urugendo kuri subscribers. Navuga ko ngubu nabegezeho kuko ubu mfite igihumbi kirengaho, nubwo ngo mfite nushije ya condition ya mbere YouTube dusaba kuba mfite igihumbi cy'abankurikira bakuraho. So ikindi ngombwa nsabwa ni ukuzuza ya masaha 2000. So please follow us, help me to get that hours. Nimwe nzabikesha, nimwe nkurikira. Niba tuvuge hari no bibiri tugomba gutandukanya, first of all tugomba gutandukanya views and watch time. Ni ukuvuga ngo ushobora niba ufunguye video yanjye ushaka kuyifungura ukayireba iminota ibiri. Yeah, iyo ni view. Iyo view ubu yimpaye ni ukuvuga ngo yiyongera kuri za zindi tubona zigaragara inyuma. Ufunguye video karanga ifite ibihumbi 10 views, ibifite 20 views, ni ukuvuga ngo niba nayifunguye iyo view irajyaho nayo. Ariko ni ukuvuga ngo niba wayirebye iminota ibiri ku minota ngewe bambarira barabaraho iminota ibiri. So ni ukuvuga ngo niba turebye video turi babiri ukayireba iminota itanu, ngiye nkayireba iminota ibiri. Ni ukuvuga ngo iyo video ifite views ebyiri ariko iminota yarebwe ni irindwi. Niba warerebye itanu nkayireba ibiri, ubwo ni iminota irindwi. Bivuze ngo views na watch time biratandukanye. So ngiye rero icyo mbasaba inshuti zanjye mpora hafi mufasha, watch many times as you can, please. Kandi video muire muirangize nkenera minota yose. Yeah, nkenera minota. Ndacyafite urugendo ariko hamwe namwe nzabikora. Rero wenda ngarutse kuri channel yanjye, natangiye channel mu kwezi kwa gatanu kuva hari muri lockdown, twirirwa mu rugo nta kindi kintu dukora, ahantu hafunze nyine. Namwe nabatumva, ni nayo mpamvu ku ma video mfite ubu ngubu abanza yose amenshi ari aguteka, kuko ni imirimo nyine ya buri munsi dukorera mu rugo. Okay, gukoropa, koza ibyombo, guteka, ya things we do buri munsi. Rero niyo mpamvu video zihari nyinshi arizo guteka, ariko ntago hari ibyo nzakora byonyine. Mbafitiye ibintu byinshi byiza bitandukanye, tuzajya turebera hamwe inzira nizifunguka, kugenda bigakunda, tuzajya turebera hamwe ibindi bintu byinshi kandi byiza. Rero ndabasaba please, video ziriho muzirebe rwose. Rero kugeza ubu ngubu ndumva umwaka ugiye gushira, ntabwo ndahembwa. Reka mbigarukiyo, ni amafaranga YouTube ndabona. Ariko hamwe namwe wenda bizagira ngo bikunde, ariko ntabwo aricyo cyari icy'ingenzi cyane.
Ero nizere ko abantu mambazaga ngo bigenda gute gufungura channel wenda ni mu bikene na byo process cyangwa se koresha iki kora ama editing bintu nk'ibyo byose turabirebera hamwe ko umuntu uzajya ubyifuza. Let me know in the comments, mwishyire muri commentaire ndebe ngo bimeze gute, mushaka iki, mwifuza iki, ku yandi makuru wenda mwe mushaka kumenya yerekeye na YouTube, uburyo YouTube ikora, uburyo ushobora gukora utundi tuntu dutandukanye, ese mu ntama babona amafaranga gusa ariko yabaye monetized cyangwa se hari ahandi ava, ibintu nk'ibyo ngibyo. Up to now, ntembwa amafaranga zero. I'm laughing. Ntembwa amafaranga zero. Yeah, but it's okay, step by step. Baravuga mu gifaransa ngo petit à petit, l'oiseau fait son nid, hein? Il fallait ça. So, friends, Imana ikomeze kubarinda, ndizera ibyo mubimenyemo uburyo butandukanye nyine ushobora kuba nyine watangira guhembwa na YouTube. So, ndizera nyine mwabonyemo amakuru yose ahagije. Ndabasaba rero please mukomeze gukora subscribe, comments zanyu ndazikeneye, inama zanyu ndazikeneye, ibyifuzo byanyu ndabikeneye, everything. Ni ukuri mukomeze kumba hafi kandi mukomeze kumfasha. Ni mwebwe rwose mumfasha, ni mwebwe mumpa ama idee, ni mwebwe mukora buri kimwe cyose. So rero nishimiye kuba uyu mwanya tubanyemo tukaganira kuri ibi bintu. Reka tuzarebe ubutaha ko ikindi kintu mwifuza ko twaganiraho wenda byerekeranye kuri YouTube cyangwa no ku bindi bindi bitandukanye. I'm here for you. I'm here for you rwose ndahari. Mugire ikibazo, any comment I will reply. Icyo muzambaza nzabasubiza. I'm there. So thank you very much for watching. Nishimiye kubana namwe kandi nishimiye ko iyi video ibafashije kugira ngo mumenye amakuru amwe n'amwe kuri YouTube. Nandi yose muzakenera turahari. Imana ikomeze ibarinde, ikomeze ibane namwe. Like you.